Nao mu makuru yerekeranye n'ubukungu abakoze mu rwego rw'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu myaka yo hambere baravuga ko karakazi kagoye ariko kunguraga cyane amasosiyete y'abanyamahanga gusa akuru barishimira ko byahindutse. Jean Damascene Manishimwe. Ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu Rwanda bwatangiye kera nyuma gato y'umwaduko w'abazungu kuko bisobanurwa n'impuguke mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Za 30 hatangiye kuvumbuka amabuye cyane cyane Gatumba muri za 2026 Rutongo muri za 2029 za Rutsiro za Bisesero za Rwinkwavu muri 30 ariko gucukura byatangiye nyuma yaho gatoya nka muri za 39-40 mu ntangiriro sosiyete z'abanyamahanga arizo zasimburanaga mu bikorwa by'ubucukuzi bwo mu y'agaciro. Amasosiyete yatangiye muri iki gihugu yari abiri, hatangiye iyitwaga Minete n'iyitwaga Somuki zari imbirigi. Nyuma yaho noneho ngira ngo muri za 50 aho ngaho haje kuvuka izindi ebyiri iyitwaga Jawa Rwanda yakunze gukorera cyane cyane iburasirazuba nka Rwinkwavu n'iyitwa Koremu. Bigeze muri 73 leta yafashe gahunda yo kuzihuriza hamwe noneho izigera sosiyete imwe yitwa Somerwa nayo yari ifitemo imigabane. Muri 88 baje gutekereza ukuntu bashyiraho ama companies abiri harimo Redemi isa n'iyasimbuye Somerwa yagombaga gucunga biraye bira bizira ndiri z'amabuye y'agaciro nini nini. Noneho ku bacukuzi batoya ishyiraho system ishyiraho company yitwa Copimari. Abakoze mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro kuva hambere bibuka ukuntu bwakorwaga mu buryo bugoye kandi nta nyungu igaragara abavanamo. Nakoraga akazi ko gupima cinje mashini yo kenza mashini akayerekana hashi haje ikinye ama ariko amafaranga ari make ya nabo ntabaje kimunye ubungu oya nabanje gukora amafaranga 25 urumva yari make nta kintu yari kumara mu rugo 25 ariko ngundi mu 150 urumva yuko ubungu rero mfite icyo ngomba kuba nigejeje. Nta muntu wiguraga n'agakweto ko kwambara, nta muntu waguraga gaka cyangwa gahene ko bwari ubufaranga bwanica ntekeze niko z'imyenda icyo gihe yari hari wenda ya 25 warabengeraga mpaka igihe amafaranga azabonekera umwenda wenda ukagenda ukagura umwenda wa 200 ariko wayongereye urumva yuko wabagakoza ameza ngayo zengo kugira ngo ugure umwenda washobora gukora nk'amezi 10 iyi nk'amezi 10 kugira ngo ugure. Amashanyarazi yahageze naha kera ariko nubwo yahageze kera yari amashanyarazi y'abazungu n'abakozi babo gusa ku buryo atatambukaga ngo agere mu giturage. Usangaga abaturage bayarebera gusa amashanyarazi ngahariya mu mazu y'abakozi gusa, ariko ubu ngubu amashanyarazi yakwiriye ahantu hose. Mu kugereranya ubucukuzi bwo hambere n'ubw'iki gihe, Minani Bernard avuga ko butatangaga umutekano nk'uko bimeze ubu ngubu. Indwara ni silikozi, indwara ifata mu bihaha kubera amamashini batozaga atagira amazi nk'uko ubu ngubu tuyi amamashini arahari ariko dushyiramo amazi. Iyo harimo amazi rero ntabwo silikozi kwanduza. Ambo ikindi ni ibintu by'impanuka by'indani zagwaga kubera kutubakirwa neza, indani zikagwa ugasanga zifasha abantu ariko ubu ngubu zirubakirwa neza ugasanga indani urayijyamo ntabwo ufite utishije. Umunsi ku wundi ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro bugenda bwaguka mu Rwanda kuko kugeza ubu bukorerwa ahantu 250 hatandukanye, ibintu byatumye abaturage benshi babona akazi. Imibare itangwa n'ikigo cy'igihugu cy'ibarurishamibare kuva mu kwezi kwa mbere kugera mu kwa kane 2019 yerekana ko abakora mu rwego rw'ubucukuzi ari 198,591 barimo abagabo 190,335 n'abagore 8,057. Iterambere ry'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro ryatumye umusaruro urushaho kwiyongera. Mu gihe nko mu mwaka w'2000 umusaruro uva mu bucukuzi utarengaga $12 million n'igice z'amadolari y'Abanyamerika, gahunda y'igihugu yo kwihutisha iterambere NST1 ivuga ko muri 2017 umusaruro wavuye mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro wari $373,000 z'amadolari y'Abanyamerika, bikaba biteganyijwe kuzagera kuri $800,000 muri 2020, naho muri 2024 ukagera kuri 1.1 million z'amadolari.
Umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe mine, petrole na gazi mu Rwanda avuga ko Rwanda rwafashe ingamba zizatuma uru rwego rukomeza kwa mu nkingi z'ingenzi z'ubukungu bw'igihugu. Ingamba dufite iya mbere nuko tugomba gukomeza gushora imari mu bucukuzi kugira ngo umusaruro wiyongere. Icya kabiri ni ugukomeza gukangura imishinga yo kutunganya amabuye kugira ngo twokohereza amabuye adatunganyije. Ikindi cya nyuma ni uko dukomeza gukora ubushakashatsi kugira ngo amabuye mashya y'ubwoko bushya ataramenyerewe ntayashobore kuboneka ashyirwe ku isoko mpuzamahanga. Kuba ubucukuzi bwaravuguruwe byatanze umutekano ku bakora ubucukuzi, bituma haboneka umusaruro mwinshi kandi w'igihe kirambye, bikanafasha kubungabunga ibidukikije. Iki ni nacyo cyerekezo cya Leta y'u Rwanda kugira ngo ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro burusheho kugira uruhare rugaragara mu bukungu bw'igihugu. Jean Damascene Manishimwe, Televiziyo y'u Rwanda, Irwinkwavu. Bank of Kigali, financially transforming lives.